Musore niwe mwana mugiye gukatana kiki? Turigana rega nawe. Twigana ibyo ntibindeba. Ngeze abo twiganye ubu turi kumwe none ahangaha. Aha niho uje gukata kiki? Aha niho uje gukata kiki? Nsubiza, ndi kukubaza, aha niho waje gukata kiki? Ye, umbwira ngo uba wagiye ngo gukata kiki, ngo kiki? Neza, hari ubwo nari nagezeyo. Ye? Nari nyir'urugendo. Ugenda se na buriya busore mba ndi kubona uri kugendana nabwo? Ubundi uriya musore niwe mwana mugiye gukatana kiki? Turigana rega nawe. Twigana ibyo ntibindeba. Ngeze abo twiganye ubu turi kumwe none ahangaha, ubu turi kumwe. Ye, ariko reka manze nkumbaze, kumbwira ngo ugiye gusenga, ngo ugiye ngo muri burudishiwi, ngo muri keke, ngo mugi, ngo mugiye gukata ngo ibiki? Reka manze nkubwire, wa mukobwa we, reka manze utazananira ungana gutyo. Ntabwo kubyara umwana umwe bivuga kunanirana. Wajya uvuga Sibyo? agaciro, ntabwo ubona ko turi no mu Genda. muhanda, abantu bari. Ntabwo ari wowe utuma mvuga cyane, ntabwo ari wowe utuma mvuga cyane. Wahetse kuneza abantu. Bande njyewe ubu bakabaye bari na hano, njye ntabanza nkanagushwibagura nibura nkanakuribata njyewe, noneho banareba. Nta mikino njye mba mfite. Njye kunsuzugura, njye ni umusore wihaye muze, urumva? Sendeke sha, urumva? Ntabwo nzajya nirirwa nkora nindangiza ngo erererere, ntabwo byakunda, nta nubwo byazanakunda di. Tuza, tuza, uba umwana wanjye, nkufane nk'umwana wanjye, ikumva ntukambabaze. Rero niba naragusigaranye nyoko atagihari, ntabwo ugomba kumfata nabi gutyo bigeze aho Ureba ngaho. ukuntu nawe uba wari amabuye ariko. Kuguhabura ni ntongere nanagucangamo iki? Njyewe nta mikino byo gupfuka. Urapfuka iki? Urapfuka upfuka imbere, upfuka iki? Ndakubwiye ngo tugende no mu rugo, tugende mu rugo, nta bintu byo kongera kunsaba agahuta biri aho ngaho. Mba rero mwana wanjye, ubu ngiye kukwizirikaho mirere na mirere mapambana, nta mikino. Aho ujya tujyana, ujya kunya nkujyana, nta mikino, ujya kunyara nkujyana, nta mikino. Kandi ubwo narihaze njyewe, urumva rufendeke? Njyewe ushaka kunsuzuguza ubusore nka buriya bw'ubu kwinini butampesheje agaciro, ntabwo bikunda, bikumva. Ese ubundi iki gitelefone ibi, ujya umenya ko ari njye nayiguze? Ujya umenya ko ari njye wayiguze ra? Njye uransuzuguza telefone, njyewe nk'umwana nibyariye? Igihe wavugiye nta kintu nzavuga, wajya uvuga ibintu. Ako niko gasuzuguro mugira, niko gasuzuguro mugira nyine. Ni gute nkuvugisha amagambo rimwe, abiri, atatu, utaransubiza? Ese nzibane sinzabane n'abantu se? Ariko uzajya unsubiza ari uko manje kuguceka iki? Ni uko nzajya manza kuguceka imigeri, ni uko uza ngira ngo uhindure nka moto, noneho njye manza nkuguceka, nta mikino. Ariko igihe turaziriho ahangaha zishaka guteka ifi. Urigira hirya ujya hehe? Ko ndisiko, ko ndisiko, urampunga ujya hehe? Ye? Mwiriwe. Mwiriwe nyine, rero urabona tutinze. Tumeze neza. Ntabwo tumeze. Kasongo mobali na nga. Ngaho se mukora ibyo mugabwe mukora, mukora ibyo mugabwe mukora. Songa libala oyeye. Uzanywe n'ikibara turasi aha, nijye mpakwigisha. Cara, ngaho uvuga ikikuzanye se vuba. Nyine. Ngo nuko nigira n'amamera. Ngeze gutya. Ndi mu rusengero mba mbonye nyine n'umukobwa wawe. Ndamubona, mbona ukuntu ari kuririmba, utunwa, utubere dutaye n'udutako, mwiyumvishemo da, mba ndamukunda. Rero naje gushora chérie wanjye, ariko nyine kuri telefone twajyaga tunavuga. Kunkora hose ni nyine gutereta. Kuri telefone nyine nabwo. Nyine ndakumva. Reka amagambo, tereta umukobwa wanjye numve yuko hari n'ikintu uzamugezaho cyangwa uzashobora, sibyo? Tereta umukobwa wanjye ndebe. Gira tereta umukobwa, ndakubwiye ngo tereta Nyine umukobwa wanjye. Ndamuteta uri hano se? Uri hano? Uramutereta ndi hano? Nyine ubwo uraduha akanya nyine niteretere, no se? Niba rero ugize gutyo ukansanga mu rugo, ngaho utaha, niba udashoboye gutereta ndi hano. Ubu se ndatereta nawe uri uraduha akanya nyine. Aba bakwe nibo uri kunzanira. Nyine ngaho kanere. Aba nyine tereta vuba. Chérie, ndeba nyine, turebane njye nawe. Iki se? Nakubonye. Wavuze vuba. Nkuko njya mbikubwira nyine. Wamubonye agira ati? Namubonye akana ko mu jisho. Wamubonye agaki? Akana ko mu jisho. Ubu se arahetse? Oya nyine. Wamubonye akana ko mu jisho? Nyine nzamukunda kugeza nanapfuye. N'ubundi nushaka unapfe n'ubu. Noneho. None ubundi umva, reka manza nkubwire, wumva yuko nagukunda bizakubuza gupfa? Noneho nzanamukunda kugeza Kigali ibaye amatongo. Aho bibera ibicu. Noneho ikindi. Winkora, ariko ntabwo nari nakwemera ko dukundana. Ntabwo nkunda. Noneho ikindi kintu, urumva, nkukunda nk'uko ifi ikunda amazi. Nimba unkunda koko. Ibi ni ukuntesha umwanya, ni ukuntesha umwanya. Nkunda. Umva, reka manze nkubwire rero wa musore, tutibanze mu magambo. Urabona, mama- Umva, reka manze nkubwire, ibyo kundatisha amakote ntabwo bindeba, ntabwo arutaya yanjye mba nambaye, sibyo? Bantu yareba, sibyo? Ibi ngibi rero wirwa ufurisha amantuza amasabune gifura. Nyine tasiyo, tasiyo, atasiyo, niko umukobwa wanjye yakubwiye yuko uzajya uza ukanyikoreshwaho uko ubonye. Umva nyine, tuza amaze Ariko nyine nanjye ndamukundamo. Tuza, ni gakeya, ni gakeya nyine. Cyane. Uri kuntora inda, uri kuntora inda. Kari kugenda nze n'akandi. Ibi ni bya bindi, reka manze nkubwire, ibi ni bya bindi we kuranzanira inda mu rugo. Haguruka. Se Paul. Ndavuze ngo uretse. Ndavuze ngo vira mu rugo ngaho, icara umbwiye, icara umbwiye. Nonse nari kukabona kari kugenda. Utangiye kurira aba bakwe b'iyi minsi, Imana yanjye. Urankubita hano gutya numva urwagacyo ruhande. Noneho ukimara no kunkubita cya kintu iryinyo hano mu kirenge risa n'irya. Njye nagira ngo ndebe ko uzajya umfatira umwana nabi, uri kumva? Ahubwo turi kuvuga ngo ndagukubise ntaragucangamo n'imigeri. Kangumye nerete nyine. Tereta vuba. Ngira gutya nkaryama mu buriri, nkumva nkeneye umuntu unsurira, nkumva nkeneye umuntu uzajya unkubita inkokora, nkumva nkeneye umuntu bazanyegekaho amaguru, urumva? Nyine niyo mpamvu nari nje kureba umukobwa wawe. Ndamukunda, ni ukuri ko umutima warahennye, ni ukuri umutima wanjye uri mu gahinda kubera nyine mba mbona namufite ku ruhande rwanjye, ariko nawe wongeye kunkubita, sibyo? Urabyemeye? So nkunda. Ucanzemo utuntu tutari sawa, ariko ntabwo nabyanga. So nkunda yo, kirankunda disi, sibyo? Izo mvugo zanyu njyewe nizo mba ntumva, ngo agucangamo ibiki? Nyine akantu wari mucanzemo ni kariya kantu Wari umucanzemo igiki? k'agakundo. Nyine akantu kuko ashaka umuntu uzajya umusurira. Njye njya gutereta nyoko, nuko nagiye mvuga, nuko nateretaga ngo gucanga, ngo gushyiramo agakundo n'iki? Nose iyo wajyamaga na nyoko ntabwo yagusuriraga wowe? Ngaho jya unyumvira, ngaho jya unyumvira. Nyine yakubwiye ngo muhe 1000 safura. 1000. Safura. Agiye Nyine imigihumbi kugira ngo tubereke ko uri n'umukire. Ugiye Uri kukimpa? rukime wowe. Nanjye naje ntacyo mfite. Oh, Eh? Nese ndacyumva ntacyo mfite, ahubwo muranguriza senyeza zo guteka nsubirayo. Uretse fasha, waje. Subyumvishe se ngo Subiramo man, ntabwo ngiye njya nkumva umuntu Nyine waje. Numvaga muri bungurize Jewe senyeza nyine. Wewe unzaniye cyangwa wabonye nse kugira ngo nabyishimire? Ubu nibwo bushobozi nari mfite. Tekinolojiya. Ngo wowe ngo nta mafaranga ufite yo kumpereza 1000 nkwaye. Ako ndagukunda. Ubu wowe washobora gutunga umugore. Urebye ibintu byoba wayikuruye wagejeje Nyabugogo, umwaka n'1000 uri imbere ya sobukwe ukibura ngo ahubwo ngenda kiguha. Nose nyine nose niba ntacyo mfite ko barabivuze ko ni ukukubona ugenda ubundi wasanga ni nako wicara n'ikintu kibereye. Aya aho ngaho. Noneho nta n'ikindi kintu ushaka ko tuvugana, ahubwo inzira waciyemo ikuzana si izi. Aho ngaho ndizeye. Ziba inzira waciyemo ikuzana nayo uzi. Haguruka ubona ureba n'undi munsi n'ikindi gihe ubusore nkamwe bw'amafuti. Ndavuze ngo haguruka. Ndavuze ngo ugenda kandi simbisubiremo. Nzamutsinda nk'abakuru. Yewe ko byanyu wambwiye ari byo. Hari uko mba navuze. Njyewe buriya reka mba narurebye ibintu nkahita menya ikintu kirimo. Niba umuntu umusaba 1000 ukamusaba 1000 kimwe safra akayabura. Ahubwo se nyine aratekereza nari mfite. None se ikibazo cyawe nawe waretse twibuza nawe ko nakuze nyine. Ndebe ngo ndashaje nabanje kwitonda ngo ndondereze ubukumi bwanjye. Ubusore cyawe navuze ubukumi. Akira rata rufende akira. Mweretse reba sha ndi mushya. Yewe nyine zishyireho. Cyawaje we. Zishyireho nyine. Banza ijombe. Ngira gute? Nari byihoreye. Nyine so wabyemeye twibanire ko ubona abahungu bose bambereye injo. Iki? Abahungu bose ko bambereye ibirumbo waretse tukibanira. Nahere kuva kera kugira ngo twibanire. Ubu ndabyemeye. Fene. Ndako uremera kunkingira. Yeah? Uremera kunkingira. Wabyemeye. Reba hara mu kigarama. Wenda kuba akaba yananyibutsa akanzanira n'agasa. Hara mu kigarama ntuhareba. Wenda uyiwe ntacyo mwaki. Sayo mari ndakwemereye nyine ngaho nimuhoberane nyine nk'aba. Ndabemereye. Akantu ko guhoberana ntago kazamo gukora uko nta. Ntibindeba gusa nyine ndabemereye. Naje gushaka amafaranga. Reka nkwereke. Ndirimbira. Nibyagiye ageze iburiza abariza b'indondogozi bamubajiro yahisemo. Umukono uyu niba abashije no kunsusurutsa.